iyo nkuru nuko naho ndiye kuyivuga n'imbaraga amwira ikibazo yarafite ku buryo yaragiye kuyahura hariya munsi y'ikiriya giti ariko mpagarara hanze mba muri shambo twari turimo numva ahubwo kuko gushinga itorero donc n'abari Burundi ndashaka kubakuramo ibintu abantu bavuga ndavuga cyane cyane abarimbi bari Burundi ngo mu Rwanda ngo ntago bishoboka yuko nongeye kubaha ikaze mu izina rya Yesu Kristo aho muri hirya no hino mudukurikiye ku isi wowe ufunga iki kiganiro ndagushimiye cyane niba waramaze gukora subscribe ndagushimiye by'umwihariko niba utarayikora kandi rwose kanda subscribe kuko bizagufasha kugibona ibiganiro byacu byiza byuzuye ubuhamya ijambo ry'Imana ndetse n'impuguro bigufasha mu buzima bwa Gikristo bwa buri munsi twiceshe Robert mu Kiyovu niho tugiye gukorera iki kiganiro ntanu heza cyane ushobora kwakira inshuti zawe mukabana kandi mukagirana ibihe byiza aho rero she Robert mu Kiyovu niho twakiriye umunyamugisha ndakubeshyeze Yes, I will be here. Amen. Amen. Kabisa. Wambaze uti kuki utekereje kunyita umunyamugisha duheraho? Ushobora kubivuze kubera ko uzi ko nitwa Papa Israel. Nabyawe umugisha. Ntujye uhinduka kabisa. Kubera ko urabizi Israel byonyine ni umugisha. Mfite umuhungu witwa Israel. Mfite na Azriel. Urumva n'abanyamugisha bose. Urumva rero kuba ndi Papa Mugisha. Ngomba kuba nanjye ni umugisha. Uravuze ngo nderetswe. Cyane rwose si ibyo gusa kandi ahantu twicaye ndabyibuka nyikora kuri radio 10 hano ntago twishuraga wow hano nta Robert ntago twishozaga tuje kurya n'umupapa mwiza do cyane cyane rwose abanyamakuru benshi ba radio 10 bazaga hano bakarya kandi hano ndabyibuka ko nakunze kwakira makuple nibuka hano twicaraga quelque part hano makuple ndanyuka ko nigize kuganira n'umupapa umama arampamagara icyo gihe ndabyibuka ko twari kuri contact na Eminente umama aza kumpamagara ambwira ati mfite ikibazo naze kukibwira Eminente ariko numva ari we nshaka kukibwira ambwira ikibazo yari afite ku buryo yaragiye kuyahura hariya munsi y'ikiriya giti ukako Robert yari yaranyemereye avuga ati bana abantu batatu w'abakunzi bawe uzajya ubazana hano barye muri weekend nimba ari ubugari nimba ari ifi niba ari iki icyo bakeneye cyose so mbazana hano rero nibuka ko mu kubakira nahamagaye umugabo kumva ko muhamagaye ati Eddy Kamoso kuri radio dice Diego ati rero nari ngukeneye tari kuba ngukeneye sinshaka ko bikubera surprise ariko mfite umuntu rwose wagusabye imbabazi kandi ugomba gutanga imbabazi aciye bugufi yagusabye imbabazi kandi Imana ishimwe ko yaragiye kwiyahura nibyo yaragiye kwiyahuza arabifite rero wumva ukuntu Imana ikurokoye irokoye n'umuryango wawe niwe ukuntu yaje yiruka no mu nzira yanagonze traffic isigara n'imodoka hano ku Kinamba hano hepfo ahita atega taxi voiture amuzana bataravugana bahoberana n'umugore we ntacyo uravuga ntacyo ndavuga so niyo mpamvu nkubwira ngo hano hantu mpibukiye amateka nsabira n'umugisha Papa Robert n'ukuri Imana imuhe umugisha hano hantu hari ibintu byinshi cyane mu buryo bw'umwuka byakorewe hari muhe mwaka niba hari 2067 na karindwi imyaka ni myinshi ibuka ko no ku gitaramo cyanjye nakoreye muri Petit Stade aha niyo twiyakiriye n'abaririmbyi sasa unarudi none ngarutse kubakorera ikiganiro yes Eddy tuguhaye ikaze kuri SINAI TV murakoze cyane nanjye hari abantu bakubonye mu kiganiro twakoze bwa mbere ariko hari n'ushobora kuba akubonye bwa mbere reka tumuhe amahirwe amenye Eddy Kamoso wamwibwira gute Eddy Kamoso ni umugabo ukunda abantu ukunda Imana ndi umupapa w'abana babiri hari uwitwa Israel hari uwitwa Azriel n'umugore wanjye witwa Ani so nkaba ndi no mu missionnaire uvuga Yesu mission yanjye no kuvuga Yesu no gutanga makuru ya Yesu mu gihe gishize ngira ngo kirarenga hafi ukwezi n'igice
twakiranye ikiganiro cyiza abantu bakunze kugeza ubu gishobora kuba cyamaze kurebwa n'abandi bumbi hafi 48 bizamuka commentaires zirenga 110 ni komero ku businzi ishobora kuba zigikomeje warakibonye wabyakiriye gute duhereye aho ngaho icyo kiganiro narakibonye akamvuge ngo ndatungurwa ndatungurwa n'amagambo y'urukundo nabwiwe buriya nta kintu kiryoshye nko kubona umuntu kugira ngo ndagukunda ijambo ndagukunda ni ijambo riva kure cyane reka nkubwize ukuri umwana w'umuntu surtout umunyafrika kwirekura kaku kwirekura ku muntu akubwira ngo ndagukunda nabonye nabandi bavuga ngo Kamoso tibana ndu umuntu w'umugabo ati ndana ndi muri ari mu bigi ati ndagukunda atari kugaruka garuka turagukeneye kuri radio n'abaririmbyi benshi b'i Burundi bakandika wabonye inyota abantu bari bafite yo ku iya ndukwa ngo ijambo ndagukunda ryankozeho bituma nongera gutekereza ndavuga ni kuki umukunzi yagusabye ikintu ugomba kukimuha kuko nyirango nakubwiye nabwiye ni mu buzima bwanjye nirinza abafana naho mvuga kugeza kuri umunota ngihagaze mu gakiza kuko ntigeza ngira abafana ahubwo nagize abakunzi bake ariko beza so abo bake nibo twabanye mu bihe bigoye mu bihe byiza bakamenya bakavuga bati Kamoso ativugiye ikintu kuko barabizi ko icyo mbabwira n'ukuri hari ikintu cyabaye cyangwa kitabaye sinyamisha ariko sa ryabaye ndisabira imbabazi nkarivuga niko bimeze niko natojwe nariruwe no mu gihugu ariko kimeze muri Congo don ikintu kiri umweru n'umweru kiri umukara wanatubwiye ko ari kutoza abana bawe ko niko bimeze ikintu kiri umweru n'umweru kandi nkabambishimira Imana ibyo rero niyo mpamvu abakunzi banjye ro barabizi yuko iyo nezerewe ndaneza kandi niyo mbabaye naho ndababwira ndabwira ni munsengere ndababaye numva umutima wanjye ubabaye naho ntababwira ikibazo ariko numva harakantu kagabanutse mu mwuka mumfashe twongere amavuta bagasenga kuko barabizi ko buri wa kabiri abakunzi banjye barabizi ko buri wa kabiri duhura kandi kuva kera hari team ikomeye cyane nabise ba snipers abadahusha donc ntibahusha iyo dusengeye ikintu kiraba ubwo rero niho ndabashimira cyane byankozeho cyane ku buryo nabyeretse bene data bakoze y'Imana tumaranye iminsi babona izo comment baravuga ati ni Imana yavuze ntago ari abantu donc shaka radio ujya nidushaka twishyura amafaranga ariko gira vuba kuko ibintu utabikoze urabubayeho nako biri kose ntushobora kumenya ikintu kishobora kuzakubaho nuko abantu hafi 50,000 barebye ikiganiro n'ubu bagikomeje commentaires zirenga 110 zose zivuga kuri Eddy Kamoso bigaragaza ko bishimiye ikiganiro twagiranye ndetse n'amasomo wabahaye wizemo irihe somo nizemo kubana donc mu buzima ifa kubana neza n'abantu kuko uri wabanye neza nawe niyo gutangira ubuhamya buri yari umuntu ushobora kutagutangira ubuhamya ari umuntu ushobora kukuvuga akakuvuga atakuzi kuko bikunda kumbaho ariyo na bene data dukora umurimo hari igihe tujya n'ahantu uko umuntu ari kumva ngo Eddy Kamoso ngo tipe muri ngo bugara na gitwaza kandi bihanga mbyibushije ubundi kwera imisosi ya madamu napimaga ibiro byinshi ndi kuri radio disikera ndabyibuka ko ibiro byinshi nageraga kure mvuga ngo nabyibushye ibiro nka 55 ariko ukumva ati mu ijwi urumva kubana n'abantu byatumye ndushaho kubona ko ari byiza iyo ubanye n'umuntu wa wundi wabanye nawe neza niyo gutabara kuko nabonye navuye i Burundi nta kintu mfite ariko kubera ko nabanye neza n'abantu hari abantu bagiye bamfasha ya kare hariyo umunyamakuru twaganire nawe numva ndarize madame yabyaye nza ndi zero franc nta kintu na kimwe mfite umudamu witwa Claudine arampamagara nka saa 9 z'ijoro asengera kwa Pastor Gatete muri Elim noneho arampamagara ndabwiye ko madame yabyaye abura amashereka umwana ashaka kwitwa n'inzara
nange ndabyuka ko n'amafaranga ijana nari mfite nayaguza amayinite mpamagara papa mubwira ko madame abyaye so nibwo kuko no madame yabyaye abaganga binjiraga mu cyumba twabari bamaze hari abamwe bati umugore wa Eddy Kamoso bamwitaho rwose kumuhima sinabura kubashimira nabo bamwitaho madame Eddy Kamoso ari hano ni iki byose ariko yakwinjira gasanga kana kari kurira umuganga niyo winjiye aho ngo uyo madame amashereka ntayo mugira umwana adapfa umugurira mata mera nkusohotse gatoya mugira muganga ahubwo ni sanye kuzana ariko mpagarara hanze mba muri shambo twari turimo numva ndababaye ako kanya ndi hanze ndi kubwira ati mana wo bwawe menye ugira icyo ukora nuko uwo mudamu witwa Claudine arampamagara mukozi y'Imana bite ndavugana ni sawa tubonye kuri postinga madame arabyaye bimeze bite ndavugana ni sawa ati meze neza ati yego turashimira Imana ariko numva ko ntagomba kwihagararaho ndabona yabuze yari kuyabuza amabe ntuza amashereka mu kirundo bita amabere bene nange kuvuga amabere bene bayita amashereka nako urumva yabuza amashereka sorry ngo ngumva ngo uhita umuha amata kabisa ngo ufite amata ndavuga ni oya ntayo mfite ngumva ngo ndaje ngo none ahangiye gutega moto nze mu minota mike urumva yagiye fata gaza ashyushya amazi muri teremusi ari yaranja mbese ari yaranja samunani n'igice z'ijoro saa 9 atega moto ariruka adusanga ku muhima akora bibiro vuba vuba azanira na madame Nido ibana nuko mbona Imana ikoze ibitangaza yagurukije abantu gutyo mu gitondo zo mu papa witwa Andre nabatuzanira teremusi ko yaratuye hafi yo ku muhima hariya donc ibyo ndi ukubwira kubana n'abantu neza ya ntushobora kumenya ngo ari ukuntu ushobora kuba n'umuntu ejo ntuzamenye uza gufasha niyo mpamvu n'icyo kiganiro cyanyeretse yuko yes hari abantu bakinkunda ari abantu bansengera urumva nibyo nibirebire mu bitekerezo batanze cyangwa se comment batanze bagiye bagusaba ibintu bigiye bitandukanye buri wese bijyanye n'amarangamutima n'ibijya gukunda ariko mu byo bagusabye uyu munsi hari inkuru nziza wazanye ya kimwe muri byo nubwo byose utabikora hari inkuru nziza wazanye ya kimwe muri byo ugiye kubabwira noneho hagikunze banezerwe iyo nkuru ni iyihe iyo nkuru nuko ndabona ugiye kuyivuga n'imbaraga sigiye kwamamaza wise ubwira imbaraga zo kuyivuga iyo nkuru nuko imbaraga mu guhimbaza igarutse wow imbaraga mu guhimbaza igarutse kandi izanye izindi imbaraga zidasanzwe ntago ari ukwamamaza kwa kundi ivuga ngo urumva ngo umukozi w'Imana uzura abapfuye ngo zana n'imbago n'ibiki byose ariko mu buryo bugiye kuza mu buryo imbaraga mu guhimbaza igarutse bitandukanye na Eddy Kamoso wa kera ya Eddy Kamoso ugarutse Eddy Kamoso uvuye mu ishuri ry'Imana Eddy Kamoso ugarutse azi icyo gukora yari umusore arya akaje uko ashaka akora ibyo ashaka umustari ya urumva ugahara niwe uvuga ati gonga kabisa donc simve kuri hit ariko ntago nzamwe na hit nzamwe na hit cyangwa se naho umwana yagiye gukora ibitangaza bigatanga hit igatanga n'ibyo bitangaza ariko sibyo nje kugira ngo Yesu yamamare amen tuje kwamamaza Yesu mu kiganiro amakuru y'ijuru abantu ntibafate bavuga bati Kamoso nk'umunyamakuru narababwiye no kuri radio 10 kuko ni nawe ngiye kugaruka nanone muri cya kiganiro wakoze cya kindi y'amasaha ndababwira nti ibihe byose ndi gukora ibiganiro by'Imana bihimbaza Imana imbaraga mu guhimbaza Yesu adakoze ibikomeye ndademisiona donc ndakire kuko ntacyo byabimaze ntamusaruro ndumva ko gukina indirimbo
ubushize abantu muri gym tonic bari gusimbuka duhimbaza imana no gutahira yasho Paul bati ni wavuze ngo babaze nka babandi ngo batahiye amazi ya Yohane mubatiza bagatahira amazi ariko guhinduka bikanga ariko rero nje muzini imbaraga watojwe kandi wagiriwe inama n'abakozi b'Imana nabo bafite experience bagiye baca mu buzima budasanzwe donc meze nk'uvuye sinzi hajya handi muri monastère aba bikira bakunze kuba mu ruganda rwiza niyo mpamvu usaba nuko banasengera cyane kugira kuko ndi kumva hari ibitangazo bidasanzwe kuko habiho guca bugufi guca bugufi Imana guca bugufi Imana ntime kumva amashyi bari gukuma yandinde rwose yandinde wavuze ngo uje nk'umunyamakuru wa Yesu bivuga ngo muri iriya myaka ntabwo ari umunyamakuru wa Yesu Eddy muri iriya myaka nari umukozi w'Imana ndumunyamakuru wa radio dis biratandukanye no ubu nje ndi umwana w'Imana ndi n'umunyamakuru wa Yesu seriwa mu byo fasha umuntu utari kubikurura neza icyo gihe urumva niyo nari nkirangiza ishuri mushaka kugira ngo nkore amafaranga donc urumva hari ikintu ukora kugira ngo wemeze donc wemeze bose wawe wemeze iki ariko ubu ntago nje kwemeza kuko Yesu deja yaramaze kubemeza ikindi kandi nuko numvaga nakora nyine kugira ngo ikiganiro kikomeze kibe top ariko Imana yakoraga ibitangaza ariko nyuma amaze gutozwa nabo bakozi b'Imana kubwiye wa misiyoneri twahuye nasanze hari ibintu byinshi na ibyo abantu batazi hari ibintu nagiye nkora ariko nkasanga hari amafuta mwamu umuntu yagiye akora siziri mu byumva ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi nigishijwe nigisha uburyo bwo gukorera Imana nayo umukozi w'Imana ari muri iyo ministeri yitwa Makombe niwe yagiye kumbaza arambwira ngo yigeze kwicara arambaza arambwira ati Eddy abantu benshi barakijijwe rwose narabyumviye n'amatwi yanjye bakira Yesu ndashaka kugira ngo umpe abantu batanu tubasange kuri tera tumenye ukuntu wabakurikiranye nabuze numwe ariko kumubura benshi barampamagara umukozi w'Imana waransenga ndakizwa umukozi w'Imana na ariko ugasanga ntarabakurikiranye narabigishije nkabasengera bagakizwa bakajya mu yandi matorero bakajya gukorera Imana muri amatorero ariko ku buryo ntaba mfite mvuga ni uyu ni uwanjye yego ni amakamba mba nandikiwe ariko hagomba kubaho no kubakurikirana so abaguye simbazi abahagurutse simbazi ariko rero niyo mpamvu nguye gukije rero ari ikiganiro gishya ku buryo atari kuri radio gusa atari kuri radio gusa izo ntama z'Imana ngomba kuzikurikirana ni ukuvuga ngo azajya akizwa yakire Yesu tumanukane n'abakozi b'Imana tugende kuri tere tubabatize kuko niyo mission wizera wese mu mubatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera tumukurikirane abo bakozi b'Imana niyo mission yabo baramfashije niyo mpamvu nanjye nabuze umva ndabafashe sinshobora kubarekura nk'uko Yakobo yafashe marayika ati uyu mugisha mumpesheje hari ahantu mumvanye hariho abandi nabo babakeneye muri iki gihugu so tuzajya tumanukana baranyemerera baravuga ati okay nta kibazo rwose niko kazi dusanzwe dukora niyo mpamvu rero iki kiganiro kije mu yindi ishusho idasanzwe indi sura cyane rwose kandi mu yandi mavuta imyaka ni 12 ikiganiro gihagaze none kiragarutse umuntu utarigeze cyumvaho yaracyumva mu makuru ngo higeze kubaho higeze kubaho wamubwira iki higeze kubaho higeze kubaho nyine imbaraga mu guhimbaza higeze kubaho Eddy Kamoso wa kera
wakoraga ikiganiro imbaraga mu guhimbaza mu gitondo nabo byamutije intambara kubera abapasiteri bamwe bavuga ngo sigaye turisha kandi igihe abandi rwose umva hagira n'umuntu muri comment avuga ko nakiri ituro rye ntawe rwose nari mfite umushahara rwose nyagahene yampembaga neza ibana nta maturo y'abakristo ngira ngo uzanyemerera tuganire ku ituro ry'abahanuzi njya numva nacyo ari deba bajya bavuga kuko hari ushobora guhita avuga ati iryo ryari ituro ry'uko wakoze akazi kuki utaryakira ariko ni ikindi kiganiro twazakora guhera uzapanga amakamera arimo tugaruke hano n'abakozi b'imana rwose n'abakozi b'imana nzabazana kuko ni ukuri ni naho umugisha nabonye Dominique ndashaka kukubwiza ukuri ahantu hose nagiye yaba hano yaba i Burundi yaba ibihugu byose ngiyemo ndavuga cyane cyane muri East Africa amaze gukoreramo na Kenya Uganda Congo abantu benshi bambaye hafi bumva hari ibibazo nagize yavuye i Burundi nta kazi afite ariko washiduka uri ukajya kureba ukumva umuntu avuga ati ngo papa muri aho we tigiye nitwa kanaka mba mu Bubiligi wigeze kumfasha kabisa wanyiri umugisha rwose nigeze guhamagara nanjye nkubera umugisha ngo ariko ngo ndabize ubu ngubu nta kazi ufite urabyumva ubu ngubu rero aba ngo nta uncikira unyemerere ngiye kugushira kuri Western Union amadolari 100 ngo rwose ndavuga ni Imana iguha umugisha urabyumva ibyo byose higeze ku higeze kuba na amateka ugira gutya bona bameze gutya tukabona kuri telefone tente mobile money irinjiye nibana na muhamagara ntayifate ashaka kumenya na hamagara uri kuri ntuza kuri niba ari umu agent akambwira ati nyirawe yambujije ngo sinkubwira wariwe ibyo byose byagiye binkoraho n'ikintu kigize kubera iki ntago negeze sinigeze nonka intama sinigeze nka muri intama intama zirarerwa niyo mpamvu rero numva mbishimiye Imana cyane ko higeze kubaho icyo gihe kandi icyo gihe icyo kintu cyo kurya amaturo y'abaturage ntago nigeze mbikora ndabishimira Imana ni nagurwa urukundo ubona kugeza kuri umunota ko batigeze bamaruka niyo mpamvu n'ubu bagarutse n'icyo kiganiro kigarutse kubera abakunzi bacyo nibo bitanze bitanze bavuga ati turatanze turemera ugaruke nimba n'amafaranga tuyatange ari kugaruke mu kiganiro imbaraga mu guhimbaza so rero nshimira cyane ni ministry yitwa ingiro ministry bafite projet yitwa church in action to itorero mu bikorwa rive mu magambo rive mu bikorwa ntabwo bakoresha amagambo rwose abandi rwose bavuga ati ewa niba ari ikijumbu tugisangira abashinga ntahe b'i Burundi bariko barakurikira ikiganiro ko turiko turagirana barafise agashavu keke kuko Eddy Kamoso atanga ikiganiro mu Rwanda turamubuzi wacu i Burundi uwo bahiyihe nyishu ku bantu bariko baratekereza ibyo bintu byose hewe ndababwire icambere cyo no uko jewe ataruko nabanze sibyo ni misho y'Imana ndi muri misho y'Imana so kuvuga yuko biheze ntazosubira gukora ikiganiro mu Burundi hoya ni giye cy'Imana cyageze harabamo Imana ishaka gukiza nga so igiye ni cyagera yuko Imana isubira kuvuga ngo subira i Burundi ndasubira nicyagera peti ifo kinda ogaze Congo ok nako kindi do ibyo byose nibambabarire ahubwo rero nibabishimira Imana kubera yuko bazo barankurikira no ku matelefone ya tuning bisigura ngo mu Rwanda ati hari ingozi Gitega Muyinga bose barakurikirana radio dis hamuda adafu utabasha gukurikira kuri FM arashobora kudownloadinga noza nani application tuning agakurikira neza Eddy Kamoso tugahimbaza Imana ama Yesu agacyahabwa icyubahiro ntangora ne vraiment hawa rero
nibize bavuze bakundungikira n'uzo burobe ego ashazo ndogakira neza cyane n'indagara ndazikumbuye bw'ubusa imana ibaheza gire cyane ndabakunda cyane gose so ikiganiro barakizi nyene kimeze shimira n'abahungu banje redemption voice okay ndabakunda cyane abahanga cyane mu kuririmba ya abahungu mbashimira ko ara bahungu bumviye inama nabagiriye kushika kuri uno munota baracyakora akazi neza ndababwira yuko nta nari muzobatererana mu buryo bwa ariko bwose n'abana bitwara neza bafise intahe nziza groupe bifise intahe nziza numva ari batamabwiye kutabashigikira ngo turakomeza turabandanyije no mu mbaraga mu guhimbaza bimwe mu byifuzo nibibazo cyangwa se nibyo bifuzaga ko Eddy Kamoso yabakorera muri biba bitekerezo byinshi cyane twavuze hajemo ko imbaraga mu guhimbaza barayishaka uyu munsi bagize umugisha kubazana inkuru nziza ko yaje ariko inanga ya Dawidi harabandi nabo bafite bashaka kumva icyo yivugaho abashinga nahaye bamvise kuri Rema TV no mu Rwanda aho diaspora rero ugiye kunteza diaspora kubera ko ibyo inanga ya Dawidi yo igeze inanga ya Dawidi ndagira ngo mbabwire yuko bazajya bayikurikira kuri channel ya AKTV Eddy Kamoso official like yes okay ku radio ni imbaraga mu guhimbaza ariko kuri televiziyo ni inanga ya Dawidi donc yo niyo baririmbi kurimo imbaraga mu guhimbaza harimo ijambo ry'Imana donc harimo imbaraga mu ijambo ry'ibyiringiro rizima donc harimo no guhimbaza Imana no gupromoting abaririmbyi ariko none no kuri televiziyo ni inanga ya Dawidi tuganira ku nanga ya Dawidi donc bwangu iyo ngiyo ni kuri channel na televiziyo iza ishobora kugira aho ngaho izishura content iyo ni ya diaspora iyo ni ya diaspora kandi nivuba rwose nta ngira ngo nta n'ibyumweru bibiri izaba itagira birumvikana ko ikigana imbaraga mu guhimbaza nyuma y'imyaka 12 kigarukanye isura nshyashya kigarukanye imbaraga nshyashya kigarukanye ibindi byiza birimo no kuzajya mubatiza abantu bamaze kwakira Yesu Kristo vuba cyane satana atarabafata Eddy hari umuntu ushobora kumva hajemo no kuzajya ubatiza intama nshyashya zinjiye mu mukumbi w'Imana akatekereza ko hari gahunda yo gushinga itorero bigize he yumva babyibagirwe nonge kubisubiramo rwose babyibagirwe byonyine itorero nyoboye kuko deje itorero ni ngewe nyubwange nange sinishoboye mfite itorero rwose mu rugo iwanjye kwanza iryo niryo Imana izabanza kumbaza mbere ya byose hanyuma rero izo ntama tuzajya dusanga hariya rwose nibahumure abapasiteri bari hariya abazi neza yuko ko tuzabakurikirana tubatoze nk'uko nanjye natojwe nkeneye kubona Eddy Kamoso uri kuvuga ubu ngubu niwe nkeneye kubona abanyarwanda benshi bahindutse tubatoze tubakurikirane hanyuma noneho nabo bavemo abigishwa ba Yesu si ngombwa yuko bavuga ngo bagiye mu matorero no si ngombwa ariko tubakuremo abigishwa ba Yesu bakora imirimo mu matorero nibyo donc nta gahunda yo gushinga itorero ahubwo kuko gushinga itorero deje Imana yarishinze muri iki kuko nubwange ndi urusengero so ahubwo rero iyo uvuga ati ese muzajya mufata umwanya wo guterana uko amateraniro buryo niyo abakenewe ariko igihe nikigera tuzababwira uko murabizi ko ndi umuririmbyi kandi amateraniro yanjye ubutumwa bwinshi mbuvugira mu bitaramo abantu benshi bagakirizwamo so aho niyo tuzajya dufata umwanya tubatoze bamenye Yesu nabo tubigishe kujya kuvuga ubutumwa twababatije twabatoje nuko hari impamvu mbajije iki kibazo hari umuntu ushobora kumva ko nyuma yuko umuntu afashe icyemezo cyo kwakira Yesu Kristo biturutse mu kiganiro imbaraga mu guhimbaza urumwe mu bantu bazajya bajya kubafasha kubasengera ndetse no kubabatiza akibwira ko uko biri kose nyuma yo kubatizwa agomba kuhita za muri Eddy Kamoso Holy Church oya ariko abyibwiye kubera ko yakijijwe kubera ikiganiro wakoze agomba kuguma aho ari nkawe nuko ngo Dominique Holy Church ni wowe
nguko Timoteo ati munahereza itorero rya kwa urumva naka ibyo kwa runaka ntabwo buryo ntiyavugaga inzu itorero yavugaga ni ni Timoteo cyangwa se kanaka ntabwo yari ibibizo mubona hanga niyo mpamvu rero tugomba kubatoza kugira ngo abitorero kwanza wubwe mero kujya mu guteranira ahandi ugomba kugenda ufite wowe itorero ufite icyo ugiye kumarira amateraniro ibyo rero nibyo numva tugiye gukora kandi no muhamagara Imana ishezemo bici muri kigana imbaraga mu guhimbaza ni ikiye kintu umuntu ugukunda yakwigiraho atazi ko wowe cyangwa se ataramenya ko wowe ufite ushobora kumbwira uti iki kintu nubwo mutakizi ariko ndagifite mukingiyeho cyabagerera bumara ego ikintu kimwe numba afite mu buzima bwanjye sinjya mbasha guhisha icyaha nakoze iyo nkoze icyaha iyo nkosheje nemera ikosa ndabyemera nkabisabira imbabazi hari bamwe bifata nka defo ngo ngurumva ngo wowe ngo biriya ntago ari byifuku umuntu n'uno si ibintu byose ushobora oya kandi ndi direct ushobora kumbwira nabi sishobora kurara ntagushubije kugira ni iki kintu wavuze cyambabaje nge nikomeza hariho n'ikindi ariko byari kera ntashobora kwemera ko buri muntu wese yifuza kuba sinakwifuza ko umuntu amera gutyo crise kubura amafaranga byaramubitaga nka ewa nkahungabana kabisa shomeye ukabona umvuguza amafaranga byarankubitaga kabisa nkumva ndahungabanye ariko nyuma naje kubona yuko ari ukwistresa kubusa kuko ushobora kubura amafaranga uyu munsi ukayabona ariko nukuvuga ngo ni ukuburiwe donc niba ndiye ndi kuvuga ahangaha umbajije ikibazo icyo ngushubije ngushubije ni ukuri ushaka kubifata uko ushaka ariko njyewe nakubwije ukuri reka dusoze ngiye kubaza akabazo kasekeje cyangwa gatunguranye nuko utangiye gutwenga narakakubaza Eddy ku myaka yawe ufite itari mikeya bitari ngombwa ko tuyivuga hano oya nta kibazo ntabwo nyisha ntabwo niba bakinnye okay wenda uraza kuyitubwira lakini fresher ingari fresher mama we kubera Imana biva hehe kubera Imana nta kindi numva ni ukwishyira mu mutuzo kwishyira mu mutuzo niyandi magambo uvuze imyaka yawe nuko umuntu akureba ntibihura harusha kwifuza iryo banga ngo nawe mu kwezi kwa gatanu sinjya mpishimaka imyaka iyo nabivuze kubera yuko hari abantu bahisha imyaka kubera ko bafite ukuntu bagize diplome cyangwa se ikintu ngo ya gihe nta diplome nibye utwo nakoreye naradukoreye donc ni ukuvuga ngo ubu mu kwa gatanu le 29 mai de cette année nujuje imyaka 42 42 ans. Ah. N'ubw'Imana. Nicyo cyakintu nakubwiye kubera iki? Relax donc kwishyira mu mutuzo ukumva ko utagomba kwirwanirira ukumva ko nabo byagenda gute ndani ya Yesu tu. Kabisa. Nkituriza kandi kwa ko nimuga ndi direct njye niko kumweza niyo nkoje ndagenda ngo ni papa Yesu nakoshije. Bana yumbabarira. Donc nkongera simfata umwanya wo gutekereza ku bintu bya niyo mpamvu Dominic niyo tugize gutya dushobora kuba tugize gutya twategura igitaramo urabizi twakurusha ntituburaho nike wancerereje wagize gutya ariko ntushobora gutaha nakubwiye dutangire bundi bushya twihana niko imeze donc simbika ikintu muri njye kuko sindakabata ikibibazo urumva ariko nshobora kuba akabati k'ibibazo k'umuntu wamaye ibyifuzo nyine bimubikire nka mugira ibanga nkemera bikaba muri njye ntago bimbabaza ibyo abandi ndabibika bien kandi bikatuma mbyibuka kuko mba mfite ikiraka cy'umuntu ndi gusengera ariko ibyanjye kubibika mu byaranze so ku muntu rero wifuza gukomeza kumera neza bidahuye n'imyaka ngo usange ibintu bimeze mwumvise
natwe tudukoryo cyangwa amayeri yo gukoresha kugira ngo ukomeze umere neza. Edit, reka tugushimire nkuko imbaraga mu guhimbaza mwayisabye kabigarutse kibazo basabye n'indirimbo nshya. Reka nongere mbabwire kuko nabwiye sinjya mbika iki kintu kabisa. Basabye indirimbo byinshi basabye rwose rwose ngo ati turashaka indirimbo nshya. Hari indirimbo yitwa Ndiho iri muri studio kumuntu umva yakorera umugisha rwose ntago nabyanga agukontakt uvuga ati giyeyo ndemera kwishyura iyo video n'umugisha n'ukuha umuntu amahirwe yo gukorera Imana rwose nakorera umugisha iyo ndirimbo tuyisohore ivuga ati yasohoye n'umukunzi wa Eddy Kamoso. Wow, biranshimisha cyane kandi biratuma n'abana banjye nabo bavuga bati urwi papa ari gukorera Imana gukorera Imana n'igihe iyo ndirimbo yitwa Ndiho kandi izo soko imeze neza cyane. Ya dusoza ngira ngo wafasha abantu kongera kwibuka ikiganiro umunsi amasaha n'ikintu kidasanzwe bazajya bumvamo kimwe wenda. Aha, dusoza mu kuvuga ngo ikiganiro kitwa imbaraga mu guhimbaza. Hariyo batakizi bavutse icyo gihe urumva bavutse icyo gihe ibyo bihe kitwa imbaraga mu guhimbaza babandi twavuze babyumva ngo kera habayeho yego noneho rero kizajya gitangira sambiri sambiri n'igice hazajya hajyaho ijambo ijambo ry'ibyiringiro bizima ariko iyo time twayise imbaraga mu ijambo donc hari imbaraga zidasanzwe muri iryo jambo noneho nyuma yaho niho tuzabarangije saa tatu tuzatwakira abantu bashaka kwakira Yesu donc tu akire Yesu tubasengere batubwire ibibazo bafite tubase none umwanya wo gusenga nta blank tuje kugaba igitero gidasanzwe kwa Satani abo Satani yarifatiye ndagira ngo umubwire ko byarangiye donc ubu ahubwo icyo nsaba Imana irinde radio dis Imana irinde radio dis irinde emeteri za radio dis kuko Satani ararakaye ararakaye ariko ni hahandi ntari hejuru ya Yesu ngo tuzatukora umwanya noneho muri ibyo bigahazamo topic zitandukanye hariyo muzabyumva abaririmbyi mwongeye mwariye muhumure vraiment muhumure abaririmbyi tuje kubavugira tuje kugira turebe ukuntu abaririmbyi bakongera guhabwa agaciro ukore concert uhabwe ubone sponsor utongeye kuvunika ibyo byose mbaraga mu guhimbaza bizashoboka kugira ngo umuntu azane indirimbo ye mu kiganiro imbaraga mu guhimbaza azajya bigenza ate zizajya zakirwa cyangwa biratandukanye umva nkubwira ukuntu bimeze Dominique ndabariza umuntu muri babandi bavuga ngo turasitaragonika kugira ngo indirimbo tuyigeze mu kiganiro ubu ndashaka kukubwira bisigaye byoroshye hari abantu ni email ashobora kwandika Eddy Kamoso official @gmail.com akohereza indirimbo ye indirimbo rwose ntabwo ndi muri babandi bavuga ngo bose ngo ibanohereje indirimbo ngo nohereje n'akaneke imineke babayireke rwose oya indirimbo yohereze kuri email nyumve uko biri kose kandi ikintu nshobora kubwira nuko nta ndirimbo izasohoka iyo umuririmbyi uwo ari we wese itazabura guca muri kira kiganiro kandi mbabwire hakiri kare hari tala mugiye kubona kohereza indirimbo ni kuri email cyangwa se ukama link kuri YouTube ariko YouTube kubera ko akenshi ikiganiro gishobora kuzajya gica kuri YouTube kandi indirimbo ziba zifite copyright donc yakohereza indirimbo ikiva muri studio ari audio ko dushobora kuzajya dukora live tugacisha kuri YouTube donc ni ukuvuga ngo bihangane bajye bohereza kuri email si ngombwa gutega ngo uje kuri radio dis uje kugira kufashe vuye igisenyi uraje nguje kuri radio dis kureba Eddy Kamoso ya kuri tele dis bacuruza decoder za canal plus na DSTV donc kire kuje kugura decoder na bundi ariko ari indirimbo umwa ohereza kuri email gusa nta kibazo zizacurangwa si mu kiganiro cyanjye gusa no mu bindi biganiro radio dis ni kibereyo nicyo Impamvu baje iki kibazo ni ukugira ngo abashinga nayo b'i Burundi bashaka ko indirimbo zabo wenda zigera biborohere undi muntu wagukurikiye muri iriya myaka akaba atakiri mu Rwanda cyangwa atakiri i Burundi ari
kindi migabane burayi cyangwa se muri Leta Zunze Amerika ariko yarakomeje umurimo w'Imana azabasha kukohereza indirimbo kugira ngo ibashe cyane rwose ndavuga n'abari muri diaspora ni email Eddy Kamoso official Eddy Kamoso official yeah donc n'abari Burundi nibagira ubwo ndashaka kubakuramo ibintu abantu bavuga ndavuga cyane cyane abaririmbyi bari Burundi ngo mu Rwanda ngo ntago bishoboka yuko ushobora gukina indirimbo y'abarundi ngo bagufunga inde yagufunga nirihe tangazo n'itegeko ryasohotse yuko ucura indirimbo y'abarundi bagufunga ntabwo bari cyo kutubeshyera uwanyarwanda suko tubeshye ubuyobozi bwacu suko tumeze umurimbyi ufite talent nta mpamvu yo kutamushyigikira so nibagira ubwoba bohereza indirimbo zihimbaza Imana zifasha abantu no butumwa bwiza bazohereze cyazicura nicyo kintu tubereyeho gufasha Eddy reka tugushimire ko watugendereye kuri umusozi Sinai twizera ko abo twabanye bose baguwe neza ndetse n'ikiganiro bishimiye ko cyongeye kugaruka nanjye ndimo amen hanyuma inanga ya Dawidi Nairaje kabisa. Nairaje rwose. Ndabashimye mwese abo twabanye Imana ibaho umugisha cyane ko mwabanye natwe mu kiganiro. Mbonereho kutanga mu message yanjye ku mupapa wi umupapa aba muri Botswana. Okay. Ni umurundi ariko aragukunda pe. Yambwiye ati uzogarure Eddy Kamoso. Wow. Estash urabona ko Eddy Kamoso namugaruye estage nagarutse Imana ibahezagire mwumvise ko hari indirimbo ntegerezwa kusohora okay ni mwishigikire rero bisohoke nabandi bose commentaire zanyu muzishyireho turazisoma murumva ko ngenda ntanga ubutumwa mu mwantumye turazisoma ukomeze wandike commentaire hari icyo ushimira hari n'icyo ushaka kutugiraho inama nabyo birashoboka cyane Eddy reka tugushimire kandi tukwifurize amahirwe ariko cyane cyane umugisha mu murimo w'Imana agiye gukomeza uko wabereye umugisha abantu muri iriya myaka Imana ikomeza ishyigikira ikiganiro kugira ngo ngihindurire benshi kuza kuri Kristo nanjye mvuga ni ndiho abagirire neza abafate neza kandi duharanire kuba bigishwa ba Yesu tuvuge Yesu nitugira isoni tumuhamye aho turi hose Yesu bagire neza abantu badukurikiye rero barashaka kumva amavuta mashya ugarukanye mu isengesho ubasengera hanyuma dusoze Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye mana ko wabanye natwe muri iki kiganiro mana tugushimiye kandi ko byagenze neza banje gusenga data mwiza amaza gufata imyuka mibi yose iri negatif n'ijambo ryawe ndayisubije kuzimu mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka ndasenze kujya mu muntu wese uri gukurikira ikiganiro urwaye ufite ibibazo bitandukanye wabuze urubyaro abo bose mbashize amaboko yawe ukuri ikiganiro kuri itariki niyakiri igitangaza kivuye iwawe kandi azashimira Imana ku itariki nkingi yuko Yesu wamukoreye ibitangaza urakoze Romana nziza nsengeye na Dominique na timu ye wagirire neza kuri umurimo bari gukora ubateze imbere mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri Mana ndatuye amen Dominique umuhimodoka yo gukora umurimo wawe nziza agendamo ubona ko afite akazi gakomeye ari gukora izi kamera zigomba kuba protégé zigomba kugenda kuri moto Dominique na timu ye ntiyagira umukameramano uzongera gufata moto kuva uyu munsi mu izina rya Yesu ndabyatuye mana umugire neza kujya mu murimo wawe urushaho gutera imbere mu izina rya Yesu amen amen akiri imodoka mu izina rya Yesu amina Mani bahumisha mwese abo twabanye na mu kiganiro cy'ubutaha. Amen.